Chambere nyine no gushima imana kujimana idukoreye dushimye imana mbere kujimana idukoreye kutwibuka dushimye nabagira neza bacu abana bacu batuye mu bihugu bya kure muri Orande iyo mwatugejeje byatunejeje yishusho muri uzanga asabi community imwe ariko no muryango wanyu wanye murenge muza mwumva aho n'ikibazo muri iki gihugu bigejeje mu gihe cyo gutera twari dufite bwihebe nyinshi ariko iyo mwadukore namwe ko murabibona mwatugiriye neza amashimwe ni menshi ko barabazunguriza amaboko kandi nanone mukomeze mugwe mutwibuke mwadukoreye byinshi iyi ni imyaka yaje ku bibiri nanone bagira neza guturuka iriya muri urabihugu umwe wahamwe udufasha turacyabyishimiye kandi hamwe n'imana namwe mwatumye tubaho namwe mwayamubona hamwe n'imana namwe mwaturwanyeho mu mpamvu nyinshi kandi twarabashimiye cyane twavuga bukira tuvuze amashimwe y'ibyo mwadukoreye ariko n'ubu turacyafite inyota turacyabahanze n'amaso kandi dufite icyizere kuko tutazobafana hamwe n'imana tuzofana imana kandi namwe hasigaye turabashimiye cyane twaguwe neza imirimo twarahinze ko turakozamo ntibishoboke murusheho kuma kutwibuka turacyabahanze amaso kandi nanone kuri ibi mwakoze bibaye n'ibi gusa ntabiri mubonye twaguma tukanezerwa ndabona ngo twashimye cyane n'abana bacu bishimye abana kubona ibyo mwadukoreye twanezerewe kuko turavuze akamu ko gushima imana tubazamura n'amaboko muzamura amaboko amen tugiye gushima imana ku bitangaza imana izidukorera turashima ku rwego rw'ikanisa ryacu rya metodiste rya hano ku Kiziba ndi umupasiteri ndi umurevera pasiteri nitwa Mose Muhoza dushimiye aba babyeyi bo muri Hollande tuvukana ntitubazi nabo ntibatuzi ariko turi ababyeyi babo nabo n'abana bacu ariko kuva intambara zibaye hahise imyaka batangiye kutugoboka batugemurira ibishimbo bakatugemurira amafaranga bakatwoherereza amafu abantu banyuranye abantu b'uburyo bwose ntibacoka kuko natwe intambara yanze gushira ariko noneho twari tugeze muri periode mbi ariko novuga ngo ni nziza igihe cyo guhinga tugahinga aba babyeyi muhaye mubona aba bagore n'abagabo babo hari abafite abagabo hari n'abadafite abagabo bagahinga badafite imbuto n'iyo mirima bahinga ni ukugenda bayisaba kubo basanze hano none kubona uno munsi wa none tubonye ino mbuto dushimiye aba bana bacu aba babyeyi batuye muri Hollande bagize iki gitekerezo cyo koherereza abo bavukana bahuye n'izi ngorane turabashimiye imana yo mu ijuru izabagirire neza kandi muzahore mutuzirikana kuko n'ubundi ibibazo biracakomeye kandi ari aho hose tugukomeza tukabashimira imana yo mu ijuru ibagasa imana kuko tugeze kuri uyu munsi tubonye imfashanyo ariko mbere ya byose njewe ndavuga amazina yanje nitwa Dera Nyandagirwa twaturutse mu Mibunda dushimiye ababyeyi bo muri Hollande badutekereje bakatwoherereza iyi mfashanyo ariko duhinga abenshi badafite ubushobozi bwo kugura imbuto ariko tubonye imbuto ubundi kandi n'abandi basigaye turasaba ngo mugume mudutekereze muzotwoherereza imbuto
turabashimiye cyane kubyo muza mudukorera mwaratubwaburiye mwaduhaya amafu mwaduhaya amata ibintu byose mwabitugejejeho turabashimiye kuko muza mutwibuka muzohora mutuzirikana imana ibagirire neza arayinda kutugaburira duheze isahani yego shadaje yaba kubera ko biranya gara kayo aho uyu mbura yakishanye Como foi que você está usando a sua palavra? Como foi que você está usando a sua palavra?